kandi mu gihe utaremera ubwumvikane ntituzava muri uyu mujyi wa Kinshasa kimwe nk'uko ari we uri guteganyaho ubukire budasanzwe ndetse na kindi turi bwanakore ni ugutabara abaturage bari mu bibazo bikomeye nabwo kandi kuba twahageze nta kintu na kimwe turi bwangirize ahubwo weho nta kindi usabwa usibye kuba wagira icyo udukorera mu byo twagusabye mu ijambo rikomeye cyane abaturage baje kugaragaza bavuze ko bafite ibyishimo kuba bahageze no kuba bagiye gutabagwa mu buryo bwihuse cyane ndetse ubu ngubu kugeza aho ubu bimaze kuba gaterera nzamba gusa M23 gana mu nyamakuru mu byo iri gushaka no kuzana umutekano usesuye nawe urabibona cyangwa se yaba iri gukoresha akaduruvu gakomeye ndabibona byo umutekano ugomba kugaragara kandi bwana munyamakuru ese tuvuga ko M23 yabiri kwishimira ibyishimo byo gufata uduce twegereye umujyi wa Goma harimo na Sake ibintu byiza cyane bitewe n'uko hariyo abaturage bari guhohoterwa buri sano umunota kandi M23 yavuze ko nta muturage n'umwe waremewe guhohoterwa ariyo mpamvu M23 igomba guhagarika ubwicanyi buri gutegurwa kandi ko kuri kugenda ibikora neza bwana Yushi rwose urakoze cyane reka ahubwo mujye mushimira M23 bwana Yuhi tujye dushimira M23 none M23 irakomeye kubona izi drone zituruka mu gicu ngo ziba ziri ahantu hejuru buri umuntu ubizi neza mujye mubimbaza njye mba nibereyeyo izi ndege ziturukana mu gicu hejuru ariko ntabwo zipfa kugaragara ariko zikaza zifite target ikaza ije kurimbura umuntu hasi ikongera igasubira yiruka iba ifite umuvuduko uri hejuru cyane ngo imanuka ihorera rero yihuye na mudahusha uhushahusha cyangwa udasobanutse neza arayihusha ikahita ihitana nka batanu ati igahita ihitana abantu batanu none babasha kuba kwepute nyine nawe wumva ni ubuhanga bw'ingabo za M23 mudashobora kuba mwamenya wisiteme buryo generali sultani makenga uburyo abatozamo bwana Yuhi ibi ngibi nibyo byatumye bashimira bikomeye cyane generali sultani makenga bwana Yuhi kuko generali sultani makenga niba ari umuntu ukomeye kuri nosi ya Rurema njyewe nemera kandi muri Afurika niwe muntu rwose uzi gutoza ingabo zikayoborwa neza ku rugamba M23 ntabwo ari abasirikare benshi bwana Yoshi icyo cyo kiza ibyo byo ndabizi yuko nta nubwo banabize igihumbi icya kabiri M23 igendera kuri disipurine itarigeze ibaho muri Congo icyo kintu uracyemera bwana Yoshi ibyo rwose ndabyemera icya gatatu urahari bwana Yoshi nubwo udahageze nyine kubera ibigenda bivugwa ariko umutekano wo ni ubumasamasa wa munyamakuru mugenzi wawe yaba yafunguwe oya ntabwo ararekurwa bwana Yuhi baracyamudatse ni ibintu bibabaje cyane ni ibintu biteye agahinda kugeza kuri izi saha aho hagiye hafatwigwa ingamba zikomeye cyane ariko byose ntibigire icyo bitanga reka tubashe kubabwira ko noneho ibintu byaje gukazwa umurego ndetse bikaza no gutegwa agahinda ndengakamere n'akandi gahinda kaje kabiturutseho no kubasha kubogamira cyangwa se no gushaka kwirengagiza ikiremwa muntu njyewe simbyumva neza bwana munyamakuru kumva ko umusirikare w'igihugu ko yajya ku rugamba yarangizaga sahura kandi nake nababuze kandi abakorera leta ya Congo yego birumvikana hari n'undi muntu ndabona ahamagaye agiye kutugezaho andi makuru wareka tukamushyiraho nawe akaba yatubwira amakuru nta kibazo rwose najya wahita yatubwira ibintu bigenda bihindura bikomeye cyane ubungubu akaba arimo avugana nawe mu gikari ibi bintu ni ibintu bimaze kuba ikibazo cyane gikomeye cyane ariko ntacyo tutanyarukira iyo hakurya byanze bikunze bwana munyamakuru waba wabonanye n'uwo muntu uri mu gikari yego namushyizeho umuntu uri mu gikari yaza twibwira kugira ngo tubashe kuba natwe twamumenya n'abakunzi ba Mr. Trolling akaba yabamenya yego bwana umuturage wakubwira abakunzi ba Mr. Trolling
umuturage ndumva atari kuvuga sinzi ikibazo ubanza isasu ryamunyuzemo ntiwamenya aracyariho yego bwana Yuhi reka twikomereze ibiri kugenda bitangazwa hirya no hino yabatuye hehe yabafite amasoni mu buryo arimo yiyumvishamo ndizera ko ariko ko nta muturage ukigira isoni nawe sinzi nange ikibazo bwafite bwana Yuhi reka tumyarukire iyo hafi rikomeye cyane rigomba gufatwa usibye gufata M23 iyo ikomeje kugenda ikoronezwa ikabasha kuba yahabwa inkunga asigaye ubundi kibasira ubutegetsi bwa perezida Gisekedi Cirombo ndetse akanareka no guhohotera abaturage mu buryo butari bwiza cyane yego Yuhi none ni nyine mu iri kuvugwa cyane kurusha izindi bwana munyamakuru uyu mu nkuru ziri kuvugwa cyane kurusha izindi nuko iki gisasu cyabashije kuba cyaturukira muri Kongo ndetse kikabasha kuba cyahitana abantu ndetse n'iyo drone nayo ikaba yaje guhanurwa na M23 Kanyuka yagize ati M23 iramenyesha abantu bose ko yarashe indi drone yashashyire kandi yicaga abantu bose ibifashijwemo na Monisco tariki 24 Mutarama 2024 Kanyuka nabwo yari yatangaje ko M23 yarashe indi drone y'igisirikare cya Fardc aragira ati M23 yarashe imwe muri drone eshatu za Tshisekedi izi ngabo zihuje zirimo Fardc FDLR abacancuro wa Zirendo ingabo z'u Burundi niza sade amaye ariko sha M23 irakaze oye gukora byo ni ngombwa irakaze bwana Yuhi M23 irakaze irwana n'imitwe isaga hafi itandatu ibyo se ni kwa rwa mbere tubimenya bwana Yuhi n'ingabo zo kwa SADC zikomeje gutsindwa ku rugamba none se ingabo zo kwa SADC zari zari haya kanyamuneza ngo zizatsinda ngo zaratsinze ngo zigoma no gutsinda ngo umunsi zizajya kutaka bwa Kongo ngo zisaba kubitagura ngo ubuziraherezo none nazo ziratsinzwe se koko M23 ngo zaje zikanga zikomanga ku gatuza none nkamwe muba mutaka indonke mu bantu mutangira kuvuga ati SADC turayifana twivuye inyuma none ubu mwagize isoni mwabuze muhungira bwana Yesu wajya rwose ibingibi rwose ni ibintu umuntu yari yiteze amaso akavuga ati se ibu bizagenda bite ese yo kutuzi yuko ingabo zo kwa SADC zakoze amateka 2013 buriya se zigiye gukora ayandi mateka ariko nanone wibuke ko M23 kwe sitanga gasopika giriti umuntu wese uzatuka mu gihugu cyo hanze aje kuturwanya byanze bikunze afite kuzasiga ubuzima cyangwa se akaba yakora n'ibibazo bikomeye cyane akaba yabura urugingo mu mubiri we ibi ni ibintu byakomeje kugenda bitangazwa none bwana munyamakuru ibi ni uko turi kubona bikomeye cyane kugeza nawo nacyo igisirikare cya RDC kiravuga kuri izi drone zacyo M23 itangaza ko yahanuye ni cyo gikorwa cyasohoka cyose igikorwa bwoko kibwanayishye awibuke ko kandi leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo muri 2023 yaguze drone eshatu za HK-M4 zikaba zaraturutse mu Bushinwa kugira ngo izifashishe mu rugamba ni ibintu byakomeje kugenda bihangayikisha M23 ari kugira ngo igiye gutsindwa M23 rwari rukomeje kuyigora kuko